Radio umwe uyu munsi turi ku wa kane tariki esheshatu z'ukwezi kwa kane umwaka wa 2024 tukaba twinjiye muri studio za Radio umwe turi kumwe n'umutumirwa akabaye ari Levera Pasteur Coleman Christine. Levera Pasteur Christine Coleman mwamutwumva ngo musuhuze abakunzi ba Radio umwe, musuhuze abanyarwanda ndetse musuhuze n'abo bose bumva ururimi rw'ikinyarwanda mu karere. Yego, yego murakoze ndabasuje mwese. Hello, hello. Ndanezerewe kongera kubana namwe nkuko dusanzwe tubigenza. Nizere rwose ko muri amahoro, turi ahantu ibintu bikomeye ariko biryoshye. Ubwo rero tubahaye karibu mu kiganiro cy'uyu munsi. Murakoze cyane. Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, uyu munsi tukaba tugiye kuganira ku nkuru zigeze kuri ebyiri. Aho turi buze kureba ku bijyanye n'igihugu cyacu, ese mu gihugu cyacu ibintu bihagaze gute. Twagize gutya tubona ejo bundi muri kongere ya FPR bongeye gutorera Kagame kuba perezida wa FPR, niko tubyita kandi nkuko dusanzwe tubizi ubaye perezida wa FPR niwe uhita perezida w'ishyaka, niwe uhitwa n'umukandida mu matora. Tuza kumubonamo yivugisha ngo yabuzwe umuntu ngo yaherezwa ubuyobozi. Twavuga se tuti yaza kuba ashobora gutanga ubuyobozi, ntabwo ari kwiyamamaza ku mukandida, yo gutanga kandidatire kuyobora ishyaka, kuko turabizi n'ibyo aba yivuga. Iyo avuga ko nta munyarwanda n'umwe abona, ni kwa kundi nyine yarangije kuvuga ati nibifufumanga cyo kora Imana imbabore, niwe wabivuze ntabwo ari njyewe. Twongeye kumubona n'ubundi yongera imbere ya Ruto, perezida wa Kenya uri mu ruzinduko mu Rwanda, yongeye n'ubundi kuvuga ngo yabuze umuntu yasigira ubutegetsi. Ruto nawe ahita amusubiza ati icyo gihe ntabwo yaba ari demokarasi, kuko ntabwo yaba ari amatora. Ni ukuvuga ngo niba ushaka uwawe ushaka guhereza uwa, yavuze ati ibyo ntabwo bibaho. Mu by'ukuri Ruto yamubwiye ati icyo gihe nyine uwo washyiraho yaba ari nkawe n'ubundi. Nicyo yashatse kumubwira, bigaragara ko harimo ikibazo turimo tubona, kandi tukaba tuzi yuko hari resha ikomeza kuzamuka, aho hari ibihugu bimwe bimwe bitangiye kuvuga biti Kagame igihe kirageze kugira ngo uve ku butegetsi, kubera ko turabibona mu byo Abanyamerika bamusaba n'ibiki byose. Iyo tuvuga ukwisanzura kw'amashyaka, kwishyura ukizana, kureka abantu bagakora politiki bakiyamamaza, kandi tukaba tuzi ko Kagame yamenyereye ko buri muntu wese wagiye ajya kwiyamamaza ku mwanya wa perezida wa Repubulika yamufunze. Twarabibonye ubwo uriya dogiteri yamanukaga avuye muri Amerika, bahise bamufunga bamukatira burundu, niko nkeka. Umuntu bita Ingabire yamanutse bahita bamufunga, umuntu bita Diane ati nanjye nziyamamaza bahita bamufunga, na nyina na murumuna we. Umuntu bita Christophe Kayumba yashinze ishyaka bahita bamufunga, yarangiza akajyaho akabeshya ngo yabuze umuntu yazasigaho. Ariko tukaba tubizi neza ko hari pressure irimo kuva haba ku Banyamerika se cyangwa Abanyaburayi, batangiye kubona ko igihe cyageze ko Kagame hari byinshi bitari byiza arimo akora mu karere, kandi birimo guteza ibibazo bikomeye, ari nacyo kintu kiza kuza no kutwinjiza noneho muri Congo, aho intambara naho imeze nabi. Ubwo bagumya gusaba RDF M23 kuva muri Congo, hagati aho ngaho turimo turabona ko harimo imyiteguro ikomeye, barava hamwe bajya gushinga ibirindiro ahandi. Ariko tukaba tubona na Congo nayo ko irimo kwitegura ibi ntambara ikomeye ishobora kuzaba, cyane cyane ko twabonye ko noneho n'ingabo za Congo zageze muri Bunagana, bikaba bigaragara ko hashobora kuzaba intambara ikomeye cyane. Ariko twizere ko tutagiye kugira nka ya yindi yabaye yahujije ibihugu byo mu karere byose, ariko ukabona ko Kagame ashaka kuyerekeza. Ngira ngo dutangirire ku kibazo cya Paul Kagame ati nta pressure hano, bazansimbura binyuze he, mu zihe nzira, ya demokarasi se cyangwa iyiki? Yafashe Paul Sese bagiye nawe arafunga ashyira hari ati ntawe uzankanga. Ariko sinzi ikintu cyabaye, umugabo bucya mu gitondo ibintu bisa n'ibihinduka. Tukaba twatangiye no kumva abwira abanyamuryango wa FPR ati hari ibihugu birimo konsaba ngo mve ku butegetsi, ntange ubutegetsi. Ubwo yatangiye kuvuga nka biriya nabyo ntuzagira bikaba nka biriya bya Paul Sese bagina, yabanje kubica marenga ati ushobora kumufungura bwacya akamufungura, niwe atangiye kwivugisha ngo hari ibihugu byamusabye ngo byamwandikiye
ngo niba na ngombwa ngo impapuro ngo amare ayo mabarwa azayerekana bigaragara ko turabizi ko aho abanyamerika bahagaze turahazi we barangije kubimubwira ko igihe cyageze cyo kugira ngo areke abashaka gukora politiki mu gihugu cy'u Rwanda bayikore kubera ko banyije kubona ko ubuyobozi bwiwe ari ubuyobozi bwa gukorera ku gitugu buyoboje abaturage inkoni y'icyuma aho abantu baragijwe imbunda ushobora gukora politiki mugomba kumva icyo uyoboye igihugu yitsamu yavuga none nagira nkubaze nawe ukurikirana ibibazo bya kiriya gihugu abaturage bamerewe nabi inzara ni yose ubukene ni bwose bakomeje kurandura imyaka ya rubanda twaza tubona nk'akavideo k'i Bugesera abantu bavuga bati ubu ni ubwicanyi nk'ubundi bwose iyo ufashe imyaka ya rubanda ukahinga ureba warangiza ukayirandura uzwi ko bafite abana bafite imiryango kindi uretse kubicisha inzara ni iki mwabitubwiraho kw'ibi bintu tugumya kubona Julia mugabo ugumya kwivugisha ngo yabuze umuntu azasigira ubutegetsi cyane cyane nka ukwibaza muri Kenya yarakubwira bati yari kumwe na perezida mugenzi we ati njyewe nabuze uwo nabusigira ruta ati ntagaruke uko bigenda ariko uwo wavuze ku gutyo wavuze ko uzabuha umuntu nkawe nyine uzabukoresha ntabwo uzaha umuntu ukwiye icyo gihe kuko ubundi ubutegetsi butangwa n'abaturage ahantu hari demokarasi ahantu haba amatora asesuye ni iki mwabitubwiraho ubihurije n'ibibazo byose kandi tumenya no kwishimira Paul Rusesabagina washoboye kugera mu rugo tunashimira n'umuryango we kandi wagize uruhare rukomeye cyane ngira ngo uze kugaruka ku kinyamakuru nabonye cya New York Times aho bavuze rwose kumva n'imvano y'ikibazo cya Paul Rusesabagina na Paul Kagame uko byagenze kose aho nabo batangiye bibaza bati ni gute abanyamerika umuryango wa Paul Rusesabagina ndetse n'abastari ba Hollywood bagiye kubohoza Paul Rusesabagina bimwe Kagame yatubwiraga ko nta pressure yigeze ibamo n'iki byose mwiri ya nyandiko ya New York Times birimo byose ukuntu etape kuri etape kugeza ba Blinken bamanutse n'abandi benshi batandukanye bagiye babwira uriya mugabo bamuha amawarning atandukanye cyane cyane ko muri statement twabonye Biden yanditse avuga ati twishimiye ko Paul Rusesabagina yagarutse mu gihugu ariko dukeneye ko mu Rwanda ibintu bihinduka kandi mu mahoro iki kintu ni ikintu statement ikomeye cyane ya Biden yanditse kuri message amaze kumva ko Paul Rusesabagina yarekuwe none ni kimwe mwabitubwiraho niyumva ko ni mirongo igera nko muri tatu biravangavanze byose pressure hano ariko muri New York Times twabibonyemo byose birimo aho abanyarwanda ubonaga ko batangiye kwitoratoza ati nabuzonzi naho ubutegetsi ibibazo mu by'ukuri pressure irahari nabyo birimo biragaragara murakoze murakoze nibyo nyine ni ukwivugisha nabuzonsigira ubutegetsi imyaka yose 20 umaze ku butegetsi wabuze usigira usiga koko ibyo rero ni ukwivugisha kubera yuko hari n'ikindi kinyamakuru nabonye igihe cyandika kivuga ko ngo rwose ngo hari abantu ngo za Organization International ziri gushaka kumuha akazi sinzi niba babibonye ibyo byose ni ukwivugisha kuko njyewe ndahamya yuko azava kuri kariya kazi ariho nawe ajya Magerere cyangwa se ajya mu bundi buroko kugira ngo abazwe ibyo yakoze ibyo njyewe ndabihamya ndumva ko ariko bizagenda kuko igihe cy'ubutabera kiraje ariko mbere yuko mvuga ibyo ngibyo reka tuvuge mu gihugu hari inzara iteye ubwoba mu gihugu abantu bari kujya kwiba ibijumba mu gihugu abantu bari kujya kwiba umuntu atetse inkono mu gihugu hari amabandi y'ubwoko kabuhariwe ngira ngo ejo mwiriwe muri kubona amavidewo yari ari gucicikana aho abantu bari guhana amakuru bavuga bati nyabuneka mujye mutaha kare kuko noneho basigaye baza bakaza bafite intwaro bagategera umuntu kuri porotayi yewe ndetse njyewe naribwiraga nti wenda ibyo biri kuba ahantu hose ariko mu Mutara ntibyahaba no mu Mutara hari uwanditse nawe ari kuvuga yifata n'amajwi ari kuvuga ati mu Mutara aho bimeze nabi mu Mutara aho bacukura inzu cyangwa se bagahengera mwagiye ku kazi bakaza
bakaba barimo mwatangira gusinzira mugasanga ibintu byose barabumije. Mu Rwanda rero hasigaye hari ibisambo kandi ni ibisambo biri spesiyale kuko biriya bisambo nibyo bagiye bakoresha bicisha abantu, nibyo bagiye bakoresha bica abahutu. None rero niba hari barabarangije ibyo bisambo rero bikeneye akazi birakomeza gukora umwuga wabyo. Iki rero ni ikibazo kirekire njyewe mbona yuko nibyo bisambo nabyo abazatera baje gufata ubutegetsi nibyo bisambo bizaheramo imbere bizaba ari ibintu bikomeye. Ubwo rero ibi ngibi byagombye gukangura Abanyarwanda, Abanyarwanda bakagenda bakigaragambya bakajya mu mihanda kugera ubwo Abanyarwanda batagifite umutekano, umuntu akajya kuryama atazi ko aramuka. Ibyo bisambo bavuga tujya twumva ahantu baruvuze uti babikoresheje bicaraho tu, ariko turebye neza muri kiriya gihugu abantu barapfa nuko batavugwa. Hari ibyo bisambo nyine byishe barwigara bigatwara inganda, hari ibyishe barwabukamba bigatwara imitungo yabo, hari ibyo bisambo byishe bo bita ba Kagwa Andre, hari ibyo bisambo byatwaye imitungo ya Kangondo ya mbere n'iya kabiri. Hari ibisambo byo ni byinshi cyane, ushatse kuvuga ko mu by'ukuri ahubwo hari ibigurupe ukeka ko sinzi, kuko buriya hari abicanyi bo barahari bakora ibintu kandi biri organized, ariko noneho hari n'abandi barimo kwiba kubera inzara FPR yashyize mu Banyarwanda. None ashaka kugira ngo duhuze ibyo ngibyo nibyo. Ejo rero iriya video imaze gucicikana, hari umuntu wahamagaye mu Rwanda atubwira neza ati ndagira ngo mbabwire ko ibyo ngibyo byabaye aho ngaho byatubayeho natwe, ngo n'abasirikare bari kugenda babwira abantu bati iyi ni indwara nshya, iki ni icyorezo gishya kiri kugaragara urebye muri buri karitsiye ahantu hose. Ubwo rero nyine nibyo bisambo navuga ngo mu Rwanda gutegeka birabananiye. Ubwo rero dusubiye ku butegetsi, aho Kagame avuga ati ese nasigaho nde, icyo ntabwo ari ikibazo cye. Abanyarwanda nibo bagomba gushyiraho umuntu wabo, umuntu wabo ntabwo agomba gushyirwaho na FPR, ariko FPR nta bushobozi ifite bwo gushyiraho umuntu, kuko n'abandi bahagurutse baba ari aboroheje abakomeye, baba ari abagabo ari abagore, buri muntu wese uhagurutse bahita bamufunyanga, ntibemera ko amashyaka y'abantu atangira, bivuze ngo bari abantu ni abanyabwoba ba mbere. N'umuntu uje afite inkoni kandi baba bafite imbunda, ni ukuvuga ngo batinya umuntu wese uhagurutse. Umunsi bari abaturage bahagurutse bakigaragambya kandi bagahagurukira rimwe, ndakubwiye bari bafite n'imbunda, bashobora kuzahunga bikanze gusa igishyitsi cy'abantu bahagurutse bavuga bati mudusubize uburenganzira bwacu. Icyo kintu twibaza, igihugu kirimo abajenerali 56, kikagira abadepite ntazi umubare, kikagira abakoloneli ntazi umubare, kikagira abasenateri, hakabura umuntu n'umwe uvugira abaturage. Ubwo urabona ko ubugome baturage bukomejemo kurandurirwa imyaka, gutwara ibyabo. Bizo ko twabonye perezida wa repubulika rwose yitsitse ku kibanza cy'umuntu, kwibaza ko ubundi perezida ageraho ajya gusura ikibanza cy'umuntu inshuro eshatu zose nta bategetsi bandi bahaba, cyangwa niwe ugishaka. Hariya nabyo byanteye kwibaza cyane, aho ubona umuperezida muzima ajya kumenya ibibazo by'ikibanza, yaza kuba ari minisitiri wenda mu nshingano ze ushinzwe imyubakire y'umujyi cyangwa meya w'umujyi, hano twari kubyumva, aho kubona ngo naragisuye rimwe kabiri, ndongera ndagisononya ndagisura, n'ibibazo abanyarwanda bafite. Hano ho bigutera kwibaza cyane, ukavuga uti igihugu cyacu mu by'ukuri ubundi kiwuwe nande. Hari harimo ikibazo, harimo akavuyo kenshi cyane, aho urimo tubona ko akaruta kandi kakamira. Hari gurupe z'ibisambo nk'uko wabivugaga zirwa zisoresha cyangwa zinyunyuza imitsi ya rubanda, uko niko nzabyita. Ubona ko mu by'ukuri umuturage nta kivugira nta kirengera ibirimo kuba ku baturage. Mu by'ukuri birakabije aho ngaho naguciye mu ijambo, nagira ngo nkubwire abariyo tuvugana nabo baratubwira bati iki gihugu bari kukiyobora nk'aho batazakigumamo, barabizi. Ibyo rero uvuze byo kunyunyuza nibyo, kwicisha abaturage inzara nibyo,
gukama no kunyunyuza nibyo bari gutegeka nkaho mu mezi atanu atandatu arindwi bazabategihari ni ikibazo rero harahandi waravuze uti igihugu gifite abajenerali mirongo itanu n'abandi kikagira abasenateri ejo hari ikiganiro nakoze nca umugani w'abidiki muri uwo mugani tukavuga ko umwami yaje kwica abanyabwenge bose none se si byo mu rwanda bakoze umuntu arahaguruka avuga ati nzanye urukundo bakamwikiza uzanye ubumwe bakamwica uhagurutse nka ntware ariko ugatereka tuvugira abantu batagira kivugira bakabura murangije iyo rero ibyo ngibyo bikoze ni ukuvuga ko abanyabwenge mu gihugu bose bakuyemo usigaranye abantu rya jambo yavuze ngiye sinshaka kurisubiramo nta nubwo nzi uko barivuga ariko ni abo ngabo ikintu nicyo turimo kubona ubwicanyi mu rwanda twabaye mu ngoma nyinshi kwa Habyarimana kumva ngo umuntu yapfuye yishwe na guverinoma byajyaga bibaho nk'ibisambo bikica umuntu bimwambura bikaba ikibazo agasozi kose bakagafunga ariko mu rwanda barica abantu ukagira ngo ntacyabaye porofeseri kuri universite baramwica bakavanamo amaso bakamuca ururimi kandi izi mfu turazibona hari abantu benshi cyane ka nyinshi dufite z'abantu bicwa bakavanamo amaso bakabaca n'ururimi bigaragara ko ni ya za gurupe nyine zikoreshwa wagira ngo ni batayo cyangwa kompanyi ishinzwe kuko usanga umuntu wapfiriye i Butare yapfuye urupfu rumwe n'uwo mu Mutara yapfuye urupfu rumwe n'uwo i Gisenyi yapfuye urupfu rumwe n'uwanga ubona ko n'uwo ari muri abantu Kongo nibyo bakoze kishishe urebye ibyo bakoze kishishe na biriya byose birasa donko bafite abantu bashinzwe kwica urw'agashinyaguro bafite department yose ni ukuvuga ngo rero ubundi kera bari abantu bicaga nyine abantu bashaka kwica ariko abo ngabo ubanza barabarangije ubwo rero bari kugenda bajya no mu ngo z'abakomeye bivuga ngo ntacyo wungutse wikubiriye ibiryo byose wikubiriye ubutunzi bwose kuko nubana na ba bandi b'abakene nabo badafite icyo barya bazahaguruka niba ngombwa nawe bakurye dore kwiteza imbere udateje imbere umuturanyi wawe nta nyungu zirimo biriya ni ingaruka turi kubona zo kwikubira bakaba baratwaye nawe urabona iyo mvuga ngo ni apartheid yo mu bundi buryo bazanye aho bitwaza ngo ni uguca agashagari cyangwa guca guhinga mu kajagari ugasanga umuntu umutegetsi runaka kubera ko afite musaza w'umujenerali ngo ashinze uruganda wenda rw'urusenda bagahita bahingisha abaturage bose urusenda wahenga toni zingahe kugira ngo utunge umuryango ni toni zingahe z'urusenda ugomba gusarura ukabuza abantu kwihingira ibijumba cyangwa kwihingira amasaka cya gikoma cyayambaga abantu kikayamba abana ngo batarwara bwaki ugahingisha ngo imiti ngo by'amaparufe rimwe na rimwe ngo bikarangira badafite n'aho bajya kubigurisha twarayibonye uriya mushiki wa premier ministre Edouard uyu nguyu Ngirente yahingishije abantu muri za ruhengeri hariya sinzi igihingwa cy'igiti yabahingishije agihingisha batanafite n'isoko ryabyo bimaze kwera abura n'aho bajya kubigurisha barabatiburije guhinga indi myaka bibiri na byo ni apartheid ibi byarakozwe mu gihe cy'aba igihe cy'abarusi cy'abasoviyete igihe cy'aba Stalin ba Stalin barabikoresheje ubwo bajyaga hariya muri za Ukraine bagafata abaturage bose bakabahingisha igihingwa kimwe kandi ibyo basaruye byose bakabibika bakabafata bakabashyira ahantu hamwe bakabahingisha ibintu bimwe kandi byanakwira bakabibika urabona ko ari byo bakora kujya mu murenge ukabahingisha ibirayi gusa byanakwira nawe hari uwemerewe gukuraho ngo umwana yabuze school fees wenda cyangwa na burayi cyangwa ikindi cyo bakabahingisha ibigori kubera hari uruganda rw'umuntu ukomeye umwana atacamo ikigori kimwe burayi bakajya cyangwa ukabahingisha umuceri bakajya babona wera gusa ugaruka nabo bawugura ku isoko nk'abandi bose ibi tugenda tubibona ahantu hose kubera ko ni apartheid ni ukuvuga ngo hari abaturage rubanda rugufi rugomba gukorera agatsiko k'abantu bake cyane bari ku butegetsi numva ishobora kuba na rimwe ku ijana cyangwa kabiri ku ijana ni abantu bakeya bafite ubwo buzima bafite iyo monopole ku bintu byose ku buryo abaturage babaye
n'ubutaka ngo bwabaye ubwabo deja ngo ni bwa leta ibintu byose niyo mpamvu bateye ibyo bashaka ibishanga byose barabitwaye nibyo bari abajenerali bose bororeramo inka n'ingurube zabo bikwereka ko mu by'ukuri apartheid yarubatswe muri kiriya gihugu ubutaka busigaye bw'abantu b'agatsiko abantu bake cyane bitwa ko bavuga ari kijyana ariko abandi bose mu by'ukuri ibibazo ni bimwe hano bavuga ngo ni ibibazo by'abahutu n'abatutsi no buriya butegetsi kagame ntago ari abahutu n'abatutsi rero okay hari aho bagera noneho bakabogeraho buri miro dushobora kubyumva twumvishije nk'ejo bundi bakubwira bati mu mutara hari inka magana angahe zigiye gutezwa ibihumbi bingahe zigiye gutezwa cyamunara ngo inka yakandagiye mu nkengero z'ikigo bum bagahita bazifata zose bikwereka ko ubu bugome nta muntu butazagiraho aho tubabwira tuti uko baceceka ntawe bitazagiraho byatangiriye mu ruhengeri biramanuka icyangugu biramanuka muri za kigali ngari ubona ko bigeze mu mutara inka barazimaze za bariya borozi inka barazimaze za bariya borozi aho n'amasoko aba yaratwawe na ba Mukaka Kagame bari bafite amata menshi baraho bayagurisha kubera ko isoko rifitwe n'inyange inyange tuzi ko ari ya Mukaka Kagame ibintu byose barabyihariye none tukavuga tuti aka karengane kari muri kiriya gihugu uku kwikunda kwikubira urabona uko bizarangira inzara kuko inzara niza kiriya abaturage ubona ko baburije abantu kwishyira ukizana ngo ntavuga politike na kugira gute ariko iyi nzara bashyizemo abaturage izabahagurutsa kubera ko ubu bwicanyi tugumya tubona uru rugomo tubona hariya harimo n'ikibazo cy'inzara bangaje abantu benshi cyane mbese uteruye nk'abantu bari mu tuvuge kangando ya mbere n'iya kabiri bahafite bizinesi bafite utuzu bikodesheza bakabaho ubajyanye kubashyira mu kapartema ntibahinga ntibagira gute ntabwo bize ngo bafite akazi muri leta bazabaho gute bagomba gusohokamo bakajya kwiba abandi bakajya kuba indaya abandi bakajya kuba ibirara n'ibihomora nacyo bikwereka ko mu by'ukuri igihugu icyerekezo turimo kukibonamo nubwo bahomye bipfumu bahoma bipfumukamo bipfumuka ariko birimo biragaragara ko igihugu mu by'ukuri cyananiranye kandi urabona ko aho bari bashatse kugitwarira ni nk'aho hari akagurupe k'abantu bakeya bashaka ko abandi baba abacakara babo gutegeka byabananiye kwanza hariho n'ibintu bakora bari kwigana bakigana ibibera mu Bushinwa bakigana ibibera muri Taiwan ariko u Rwanda n'u Rwanda uko bahinga muri China mu Bushinwa ntabwo ariko klima yacu imeze iyo rero mugiye kubyigana ntabwo bihura iyo utangiye gufata abantu ngo ugiye kubatuza muri apartoma ukabikora nk'uko mu Bubiligi babikora nk'uko i Burayi Canada Amerika babigenza ibyo ngibyo ntabwo bikora kuko abo bantu bajya gutura muri apartoma se ufite amafaranga uzajya uhemba abandi badakora ufite se uburyo uzajya uza gutwara ibishingwe ufite uburyo uzajya uza kugenzura isuku donko kugenda ugaterura ibintu ukabizana mu gihugu ukavuga uti nimugire gutya ibyo ngibyo mu Rwanda ntabwo bikora ubutegetsi rwose wagira ngo barasinziriye hari ikindi kintu wavuze agatsiko nibyo koko hari gurupe y'agatsiko gatoya cyane nta nubwo ari na benshi bose birunze ahantu hamwe amafaranga y'igihugu barasahuye abantu bamwe banavuga ko hariho abantu bajya baza ku kazi bafashe indege baturutse kuri Burayi baturutse mu Butaliyani bakaza bagakora wabareba uburyo bambaye wareba uburyo batwaye imodoka zihenze ukibaza uti ariko aba bantu ni abanyarwanda kumbe ni babandi banyunyuje imitwe imitsi y'abanyarwanda ubwo rero ibyo ngibyo buri munyarwanda yagombye kubireba akavuga ati ngomba guhaguruka nkarwanira uburenganzira bwanjye freedom is not free uburenganzira bwawe umenye yuko bugusaba gutanga ikiguzi abantu rwose bagomba guhaguruka bagahagurukira rimwe bakabyanga bakamera nka rusesa bagena rusesa bagena bagiye mu rukiko akavuga ati njyewe nta burenga nta butabera mbona hano singiye kugendera mu kigare ngo nkine teatre nkine ikinamico ngende mburane kandi nzi ko nta burenganzira bampa nta butabera bafite abanyarwanda bagomba gukanguka bakamenya ko bayobowe n'inyamaswa bagahaguruka bakirwanaho sino bazashira bose n'ikibazo dufite niyo mvuga ngo abanyarwanda sinzi dufite inyama y'ubwoba si ukuvuga ngo inyama y'ubwoba niba ari ugutinya gupfa cyangwa kugira gute kuko ntabwo uzibohora ingoyi bamwe muri twe tutabitanzemo igitambo
iyo tugomba kubimenya byo ni ibintu tugomba kuzamenya ake ikibazo kirimo nuko abagabo ubona ko rwose ari ibintu bibi bishobora kutubaho kuko uburyo bayoboyemo igihugu harimo ubugome bwinshi cyane hari ibintu rero ukavuga uti babikorera ubushake bashaka kuzangaza abanyarwanda bagasohokamo bakaba etufe bakagenda bo bakisigariramo ubundi bakazana abo banyamahanga babanamo nabo bagira agahugu gacuruza ibiyobyabwenge cyangwa iki ntabwo mbizi icyo bashaka kandi batabemerera ko bagenda ntabwo abanyarwanda bemerewe gusohoka hari abanyarwanda bari mu cyicaro cy'abakene abo ntibemerewe kubona pasiporo abo ntibemerewe gusohoka mu gihugu hari abanyarwanda benshi bashaka guhunga kubera ko umutekano wabo ntawuhari birirwa bari guhigwa n'abademaye bagenda mu modoka z'amafime abo banyarwanda iyo bashatse gukika benshi barabica hari ibisambo biyoboye ku mipaka ibisambo byashyizeho duwane zabo ibisambo byashyizeho amafaranga y'akayabo ntiwambuka utagize gutya utampaye amadolari 300 yo nyagasani abanyarwanda n'intama zitagira umushumba birakabije biteye ubwoba imana idutabare vuba tugaruka tukareba mugani yubona umuperezida atinyuka imbere y'abayobozi bose b'igihugu akababwira ati muri ibintu by'ibifufumanga bimeze gutya rwose njyewe binteye n'isoni kuba ndi umwe muri byo mu by'ukuri ntacyo yabahishe inkeka ko ikibazo ari abanyarwanda ari bariya bose ariko nkibaza ngo atekereza ko bizarangirira hehe njye niba umunyagitugu wenda we icyarimo kureba aravuga ati nimvaho ni mageragere cyangwa ni ICC ngomba kuzabakoresha mpaka ku mrunduro mu cyobo tugatwaramo kuko we niko yumva ko ari umutaka aramburera yibitseho ugafa muri kuba gufata bamwe ukavumbisha ko mwemo kurwanira ubwoko bwanyu cyangwa murwanira ubutegetsi bwanyu cyangwa murwanirira agatsiko runaka mu by'ukuri ntabwo ari ukubifuriza ejo heza ushaka ejo heza agomba kumenya ko na rubanda rugufi rugomba kubaho ntabwo abantu bose bazaturanya Rutarama ubundi batangira no kwinuka ngo arabanukira buri bavuze ngo banyahe batangiye guhita kuriya nuvuga ngo abakene banuye kuhatambuka n'amavewiti yacu biratunukira ukibaza uti Kagame we winjije ejo bundi umutaha mwari mumeze gute buri wese ntawe utakira ntawe utashimishwa no kubaho neza nkawe agashatse uburyo abantu bose basa n'abazamukira kimwe ahubwo icyo bakora ni ukugira ngo babavaneyo kandi kuko ni mu gihe babategetsi bose banyije kohereza abagore babo boheje abana babo hanze aho boheza abana babo bakajya kwiga muri za Harvard bakajya kwiga primary muri za Amerika nayo hose iburayi abandi bazi ko ntabwo bakeneye ko biga babishyira muri za nine bakazarangiza ntacyo bakoze ugasanga umuntu afite masters ni umuzamu ugasanga afite masters ni umumotari kubera iki imyanya yose ihabwa aba bana babo bohereza hanze nta kwagira mu byo kwikorera amafaranga imishinga bene ingofero yigeze muri za banki bahita bayihereza abana babo usanga umwana ayoboye umushinga yibereye muri Amerika cyangwa Amerika cyangwa i Burayi ni abo ngabo bavugaga bamanuka bari mu Range Rover bari mu modoka zihenze cyane bafite iyo mishinga y'abana ba ngofero baba barize abagira hariya bagahita ka gatsiko kayifite kayihereza abana babo icyo ni ikibazo ni ibibazo bikomeye cyane akazu nibwo kaba akazu akazu nibwo twakabona njyewe narebye ukuntu Kagame ahagarara imbere y'abameya agahagarara imbere y'abagitifu bose y'abantu bakomeye abayobozi akaza akabatuka hakaburamo n'umugabo n'umwe umubwira ati njye ndahagurutse nsemo kurwanira uburenganzira bwanjye donko bamufata nk'imana igihe kirageze rero ko abanyarwanda bibuka ko byanditswe ngo ntuzagire ikigirwamana igihe kirageze ko abanyarwanda babona ko waba Kagame waba rubanda rworoheje twese twaremwe mu ishusho y'imana kandi imbere y'imana turangana ikindi kintu nashakaga ko ukiri aho ngaho wabonye ubwo bari bari muri bimwe bahuyemo n'abayobozi mu igabiro aratuka umuntu bita Nyamvumba ati iyo harengaho umunsi umwe mu bagenda nawe bari urimo we Nyamvumba amutunga n'urutoki cyane nk'akana gatoya nk'aho ariko paul arimo kubwira
hano navuze ntari ko mu Rwanda tugira abajenerali cyangwa dufite abakawadi gusa bambaye imyenda ya texiro abajenerali b'abakawadi b'abanyabwoba e umujenerali muzima bagutunga utoki gufi yo kugira ngo wowe nyamvumba ngo wongere umunsi umwe ngo nino n'amantu ntabwo bari mu bagenda ntabwo bagumye ko bicaye na hano ariko ubwo tuba ni jenerali kenyege jenerali ntabwo bibaho nta gihugu mu bindi bihugu tuzi uretse mu Rwanda nta hantu hamwe perezida ashobora gutuka umujenerali umwe babiri batatu bane batanu ngo batukire kuri national television ntabwo bibaho bagutumura Jenerali gusa n'ahandi wari wabona perezida uza agatuka abaturage kuko ubundi abaturage nibo bashyiraho perezida ahantu rero abikora ni hahandi nyine aza agatorwa ijana ku ijana barangiza bakatubeshya ibintu mu Rwanda birakabije ni ngombwa rwose banyarwanda banyarwandakazi mumenye yuko hagati muri mwebwe mufitemo ba Dawidi baza bagahagarara imbere ya Goliyati nta kindi bafite uretse itopita n'iryo buye ryonyine kandi ibyo Imana izabikoresha ikindi kintu nashaka kuvuga aho twavuze inzara ariko reka tuvuge n'uburozi uburozi mu Rwanda burakabije uburozi abantu bari gupfa iburyo n'ibumoso twabonye umwana wo kwa Rubangura uherutse gupfa muri iyi minsi yashize bitaga Claudina sinzi niba iyo nkuru nawe warabashije kuyireba ni inkuru rwose y'impamo umuntu yari ari kuvuga ko rwose uriya mukobwa yari yigeze kuba girlfriend wa Bertrand uriya warongoye nyine uriya mu princess wa Kagame Ange Kagame umukobwa arwara gutya buri weekend ishize atarwaye nta gicurane nta kindi mu Rwanda ngo hasigaye hari amarozi ateye ubwoba ku buryo ubu ngubu iyo habaye ubukwe ntabwo urabona ko kera twabaga dufite fanta musangira reka tuvuge ko ibyo ngibyo ntibikibaho ahubwo iyo baguhaye icupa ryawe uhagarara aho ngaho ukanywa niba wibeshye ukajya kuri toilette ukagaruka utayimaze uragenda ukajugunya bakaguhereza indi n'ibihari niba ari igikombe ntabwo wongera kunywesha icyo gikombe naho ngaho u Rwanda rugeze muri conference de prince na ruto rwa perezida wa kenya wonye ko kirya kirahure cy'amazi agiye kuyanywa abanje yagizemo dute wonye ko mu muri we yatekereje wonye ko yafashe ikirahure gutya akagira dute agashaka kugisubiza hasi agahindukira akareba mugenzi we akabona wabonye ko yabitekereje yaravuga ati nubundi ndi hano reka nyanywe tu bose bagomba kujya muri Tanzania bagatozwa n'uriya mu perezida kazi sinzi niba wibuka ka video aho rwose bari bagiye gutostinga noneho bafata ikirahure bamuhereje icyo kunywa n'undi perezida nawe afite icyo kunywa nuko uriya perezida wa Tanzania aho kugira ngo anywe icye aragifata agihereza wa wundi bigenda gutyo nyine nuko bimeze mu Rwanda nta kwizera urwo ni u Rwanda inkotanyi zazanye ibyo bintu ntabwo byabaga mu Rwanda u Rwanda nta burozi bumeze gutyo bwahabaga ubu noneho ngo basigaye bafite uburozi bwateye imbere cyane ku buryo ngo bapiriza mu ikote waba ugiye ugarutse uvuye kuri toilette wakwicara washyiramo iryo kote ukabura apfuye ni muri ubwo buryo hari abageni benshi bapfuye ni muri ubwo buryo no muri iyi minsi ngo hasigaye hari ibisambo umuntu aryamye bakaza bagapiriza bagasinziriza buri muntu wese bakikorera ibyo bashaka kwikorera ni ukuri ibintu byarenze inkombe amazi arenze inkombe ibintu bigeze kure navuga ngo igihe kirageze ko ihinduka mu Rwanda impinduka ziba ntacyo rero abagabo batazatuzanira harimo ibintu byinshi cyane kandi mu by'ukuri ubona ko byerekeza ahantu habi kandi uburyo ubugome buvanzemo n'inzara noneho muri rubanda urumva ko ni ikibazo gikomeye cyane wa mugani usigaye turi twumva impfu z'abantu ba hato na hato ukibaza uti igihugu cyacu kirimo kirerekeza hehe ngira ngo tube turutse byo mu rwanda byo tuzajya tubigarukaho buri gihe tujye twambuke tujye hakurya muri congo intambara naho yagaragara ko ishobora kuba igiye kuba ko bigaragara ko RDF Kagame adashaka kuyivanamo aya arimo aratanga hamwe ariko yinjiza abandi twahoze twumva ko nubwo bavuye zabonagana ariko
barimo kuva Rutshuru n'abavirunagana barimo guhurira ikibumba kugira ngo bakomeze amapozisi yahari n'ibibunda bikomeye ko bavuye Bunagana bahuye n'abavuye mu Rwanda binjiriye mu Rwerere nk'uko bisanzwe barimo gushyira ibirindo bikomeye hariya za kibumba bigaragara ko biteguye intambara tukaba tuvuga tuti na Congo nayo kandi ni uko bimeze ese ibintu bizagarukira hehe twabonye n'ubugari nabwo binjiye Bunagana hariya tukibaza ngo ibintu bizagenda gute ko tubona Kagame sinzi ukuntu azazivanamo kuko ni ibibazo turimo kubona twese ko bikomeye intambanya ntambara nibwo nyine igiye gutangira ko dore amahanga yose yahuriye muri Congo mufite Tanzania mufite Sudani mufite Kenya mufite Burundi mufite Abagande bose barahahuriye ariko njyewe ikintu ngomeje gushimira ni uburyo Tshisekedi akomeje kwihagararaho we na guverinoma ye bati ntabwo tuzajya mu mishyikirano bakaba bakomeje kurwana bakaba bakomeje kuba maso bakaba bakomeje kugira ubumwe Kagame muri make ntabwo ashaka kuva ku izima ngo yibuke ko hari igihe iminsi myinshi ibyumweru byinshi barwanye ngo buri munsi hapfaga slivery abanyarwanda abasirikare b'abanyarwanda 400 buri munsi ahantu batsindiwe abantu bari kugenda bahabona imva ziteye ubwoba abana b'abanyarwanda abana mwabyaye bagenda ntibagaruke bagenda ntibagarike bari kurwanira iki uwababaza ntacyo bakubwira bari kurwanira nde umuntu umwe agatsiko kamwe ntabwo bari kuvuga ngo bari kurwanira kubera yuko abanyarwanda dukeneye freedom no bari kugenda kurwanira inda y'umuntu umwe itari n'iyabo ubwo rero ntabwo byagombye nyine kugendera hariya ntabwo byagombye kurangira hariya ase ije ikaza ikabirangiza ni ukuri ntacyo baba bakoze bigomba kurangira umuzi uranduwe bigomba kurangira aho byaturutse hose hashenywe bigomba kurangira Uganda n'u Rwanda kimwe hamwe batsinzwe kubera ko biriya bibazo biri kuba mu karere k'ibiyaga bigari ni ibibazo byaturutse muri Uganda ni ibibazo byaturutse mu Rwanda kumwe ariko nuko bishyirishamo n'abanyarwanda muri ibyo bibazo twagombye kuba duhahira ukabona ko aho ibibazo bihari ariko ibi byose ntabwo twifuza ko intambara zagera hari ahantu kubera ko iki ni ikibazo no tuvuga ngo niho dufite abajenerali b'ibigwari aho intambara turimo turazibona ziza niba nk'uko bibaye nabo bazabihomberamo bafite imiryango n'iki byose nibyo bavuga bubatse bazabisenya niyo mpamvu tuvuga tuti abanyarwanda dufite inyama imeze gute ku buryo mu ba ofisiye ama senior officers dufite muri kiriya gihugu nta n'umwe ushobora kuvuga ati igihugu kigiye kugwa mu cyobo reka tukiramire ukabona bose bicaye bategereje ngo indege zafaci ngo ni ziza bazazirasa ariko utangiza intambara ntabwo umenya uburyo wayirangiza uburyo batangije ino ntambara bazi ko Congo ifite intege nke ntabwo bigeze bamenya ko hari igihe uyu mugabo azagenda akibikaho ziriya ndege zingana kuriya uribaza ziri hejuru ya Kigali hejuru y'abaturage batazi n'aho byapangiwe ntabwo bakwicara ngo bavuge ngo dutegereje indege niza tuzazirasa nk'uko bizaba nk'ubufindo imana izabahindura ntabwo bazi niba bazaterwa biturutse mu majyaruguru cyangwa mu majyepfo bashobora kuba barekereje bazi ko bituruka muri Congo ariko bigaturuka ahandi bimeze nka bya bindi bya wa muntu wabwiye ngo imana iragusura akirwa ari kureba mu muryango ariko imana ntituruke mu muryango igakoresha ubundi buryo ushobora gutegereza umuntu ko aracya mu idirishya ariko agaca mu muryango ubwo rero bazatungurwa kandi nk'uko nabivuze bari abantu n'abanyabwoba ntagize umuntu Goriyati uhaguruka afite inkoni gusa afite n'iryo buye yabatsinda gerero nikigera imana yagennye ko intambara ibera ku butaka bw'u Rwanda ntabwo bazabasha guhagarara ntabwo bazabasha kurinda pozisiyo zabo kubera ko imana niyo izabatera irabivuga mu gitabo cy'abalewi 26 mumbare muhasome imana irabidetaya neza uko bizagenda
ngo baziruka nta muntu n'umwe ubirukankishije. Imana izabateza ubwoba, Imana izabateza kudagadwa. Kandi ngo na ka gatsiko babandi bavuze bati twebwe reka dusahure, reka tujyane muri Espagne, reka tugende tugure ibibanza muri Hong Kong, reka tugende tugure ibibanza aha naha. Imana yavuze ko aho bazajya hose izabasangayo. Ubwo rero uburyo bwo gukemura ikibazo ni ukwicisha bugufi, abantu bakihana bakamenya ko umuntu ari nk'undi, bakamenya ko umuntu yaremwe mu ishusho ry'Imana, bagafata abantu nta kubasumbanya, nta kubiba, nta kubarenganya, kuko urenganije umuntu abarenganije Imana, kandi Imana ihora ihoze. Ibi ni ibibazo bikomeye cyane, rimwe na rimwe wabitekerezaho ukareba ibibazo bishobora kuzaba muri kiriya gihugu, wareba n'ubukene abanyarwanda bisanganiwe, wareba n'ubukene abanyarwanda bisanganiwe. Mu by'ukuri twese turabizi abanyarwanda bafite ikibazo gikomeye cyane, ukavuga uti ese mu by'ukuri ibi bizarangirira he? Intambara igeze mu Rwanda nta nubwo babasha no kurwana icyumweru cyose, kuko abantu barashonje. Ntushobora kujya kurwana ushonje, ntushobora kujya kurwana udafite patriotism, utanezerewe. Mu Rwanda abantu bose barababaye, bose ari bose. Nibyo ndimo kwibaza, nibyo ndimo kwibaza. Ubu ngubu se noneho mu by'ukuri turimo tureba ibintu biza, we twamaze tureba imanza zaba idamanje bajuriye bakabongerera imyaka, tukabona ibibazo bya bakarasira, ibibazo bya bacyuma n'abandi. Ibi ngibi byo tukatuvuga tuti Kagame akeka ko azakorera ikibi abanyarwanda kugeza ryari? Azabakorera ikibi kugeza ahari kimurimbuye, cyangwa se ndabona ngiye ko abanyarwanda babigeze igihe bagiye kwihagurukira. Si twe tugomba kubabwira ngo bahaguruke, kuko inzara imeze nabi. Aho kugira ngo bagwe mu nzu bazagwa hanze, aho kugira ngo bagwe mu nzu ntacyo bakoze bazahaguruka bagira icyo bakora. Noneho n'upfuye avuga ati napfuye ndi kurwana, ndi kurwanira uburenganzira bwanjye. Ni ibibazo rwose. Iyo ni ukuvuga rero nti sinzi njye maze no kundenga, kubera ko ibintu byaje tubireba uko byenda bizamuka tubireba agatsiko ko ukabona yuko kahisemo bavuga ko Kagame n'abafatanyije bahisemo kuzasigira abanyarwanda cyangwa kuzabasenyeraho igihugu, kuko ushaka intambara n'ikindi gihugu nta kindi bivuga buriya ushaka kugisenya. Ariho ngaruka nkavuga nti ni ubuhe butumwa mu gusoza wasigira abanyarwanda, cyane cyane bariya za mpirimbanyi zirimo kuborera muri gereza? Ni benshi cyane, abicwa, hari abafungwa, haraburirwa irengero, kandi abo bose arabigiramo uruhare, tuzi amazina yabo n'ibiki byose. Ariho mvuga ngo igihe kizagira kandi ubutabera buzatangwa. Ni iki wasiga mu gusoza wavuga kw'izi mpirimbanyi zacu tuba tubona hano inyuma, cyane cyane ko tutaribagirwa nkaba Mutagatifu Kizito Mihigo watwigishije urukundo, aho mu Rwanda uwigisha ubumwe n'ubwiyunge bamuhemba urupfu? Tuba tuvuga abantu nkaba William yavugiraga abantu wamubazaga muti mwamwiciye iki ntabwo yabikubwira. Kubona umuntu nka Cyuma uvugira rubanda ukibaza icyo bamufungiye ukakibura, ukibaza umuntu nka Bahati ari hehe, yarapfuye, arafunzwe, bimeze bite? Ntabwo wabikubwira. Muri rusange ngira ngo ugire icyo uvuga, ugire ubutumwa bwihariye usigira abantu kwaba bose bagenda basiga ubuzima mu kuvugira rubanda cyangwa gutabariza rubanda, ndetse n'abo babifungiwe kandi bazizwa kuba baravugiye rubanda, cyane cyane ko dufite umuntu bita nka Karasira. Karasira bamushinja ngo gupfobya jenoside kubera ko yavuze ko yiciwe na FPR. Ibi ngibi ni ibintu ntacyo abeshyamo. Mama wa Karasira yarimo akora hariya Bugesera, abasirikare ba FPR bamubonye avugana n'abazungu mu Gifaransa ntabwo bumvaga ibyo bavuga, bagira ngo arimo kubabwira ibyo inkotanyi zarimo zikora mu Bugesera zica abantu bariya bato mu Ndahiro.
nuko Tom rero wari umukada mukuru hari za Bugesera baba baramwishe se wa Karasira agenda agiye kureba ibya by'umugore we yabonye weekend igize atatashye agenda agiye kureba iby'umugore we nawe bakubita agafuni hashize ibyumweru runaka Karasira agenda agiye kureba ababyeyi ati papa wagiye ugiye kureba mama byagenze gute umwana w'umusirikare mu Jakarta ati va hano baragutwara aho batwaye ababyeyi babo Karasira arabizi neza ko ababyeyi be bishwe na FPR hari i Bugesera kuba bivuga ngo apfobeje jenoside mu by'ukuri ni nayo mpamvu ubona murumuna we nawe yahamutse kubera ibyo bintu umuntu bita Karasira ntabwo yiciwe n'interahamwe Karasira yiciwe na FPR n'abasirikare b'inkotanyi hari i Bugesera kandi hari benshi hari abacikacumu benshi nkawe biciwe na FPR birababaje cyane nasoza mvuga ngo hari ubutumwa mfitiye kwanza abari ku butegetsi abashaka gutegeka mu Rwanda Imana yararahiye u Rwanda ntabwo ruzayoborwa n'abicanyi u Rwanda ntabwo ruzayoborwa n'abasahuzi n'ibisambo kuko u Rwanda igihugu cyatuwe Yesu Kristo niba ushaka gutegeka u Rwanda ugomba kwiyeza ugomba kwihana ubwo nibwo butumwa nababwira niba bitabaye ibyo mugakomeza mugakora ibyo muri gukora mumenye yuko igihugu kigiye kubaruka kandi nta minsi myinshi ni igihe gitoya ku bantu bari hanze bari guhirimbana murebe ibikorwa mwagezeho muvuga muvugira Rusesabagina none Rusesabagina akaba arafunguwe nimukomerezaho ariko nimwiyunge amashyaka ari hanze yose afite umutima wo gukunda abanyarwanda afite umutima wo kutagendera ku moko nishyire hamwe abumwe kandi gushyirimbana bikomeze urugendo ruracyari rurerure Rusesabagina yasohotse ni byiza ariko mwibuke yuko hari ibihumbi n'ibihumbagiza yaba Rusesabagina bari mu Rwanda tugomba kubavugira ntitugomba guceceka kubera ko umwe yavuyemo kubari mu gihugu imbere nababwira ngo mujye mureba abantu nka ba Rusesabagina yego Rusesabagina yari umunyamerika ariko murebe ukuntu yanze kumvira FPR we agahitamo kumvira Imana n'ijambo ryayo mujye mureba abantu bose bagira kuraje bakavuga Imana irabarinda nababwira ngo ntimugire ubwoba mujye muvuga ikijwi ry'ukuri ribabwiye kandi nimwicara aho ngaho muba abanyabwenge mugire icyo mukora ntimutinye FPR ntimutinye Kagame kandi bakoze b'Imana bantu mwese muri icyo gihugu mugomba kureka kuramya Kagame. Kagame ni umuntu kimwe n'abandi. Yego azi turabishyigikiye ariko ntabwo mugomba kubaramya, ntabwo mugomba kubasenga, ntabwo ari Imana. Murakoze. Koze cyane reka nkushimire mu izina rya Radio Ubumwe. Nanjye narangiza mbwira Abanyarwanda ko ibi birimo biza tubireba, ibi bihe birimo biza tubireba kandi nyuma y'ibi byose hazaba urubanza niyo mpamvu nkunda kuvuga ngo Kagame na FPR tuzagirana urubanza nyuma y'ibi byose kubera ko ni akaga barimo bakururira abanyarwanda murakoze rero mwari kumwe nanjye François Mutuyemo nongere nshimire Revera Pasteur Coleman Christine n'iby'agaciro kuba twabagize muri uyu mugoroba